Turabasuhuje abantu mwese mudukurikiye. Iminsi myinshi abantu mwese mudukurikiye. Mwumva Ikinyarwanda, muri mu Rwanda, muri mu bindi bihugu, mwese turabasuhuje. Amahoro y'Imana abane namwe. Iminsi myinshi ntabwo twe duherukanye, ariko noneho turagarutse. Mwese twishimiye kubana namwe mu biganiro byacu bihoraho. Nk'uko mubibona rero, uyu munsi dufite umutumirwa udasanzwe, ariko sinamuvuga. Ni umuntu mukuru, ni umuntu muri make ushobora kwivuga. Niyo mpamvu tumwegereje mikoro na kamera zacu kugira ngo nyine abasuhuze, anabibwire, hanyuma anabaganirize. Wakibwira abantu badukurikiye, nta kibazo. Murakoze cyane. Muraho. Ndatekereza ko bakumvishe. Yego. Reka mbibwire. Yego. Murabizi neza cyane, amenyo yegeranye n'amenyo igufwa. Ngongo iki? Amenyo yegeranye niyo. Amenyo igufwa. Noneho uratangiye ku. Niko witwa se? Oya da. Witwa nde se? Ariko se murege kwita nzi mbibwire. No friend one. Ego ko. Icyo se ni Ikinyarwanda. Nta nshuti imwe. Witwa? Nta nshuti imwe. Witwa nta nshuti cyangwa witwa nta nshuti imwe? Nta nshuti imwe. Nta nshuti imwe. Yego. Nta nshuti umwe ubwo ngubwo bishatse kuvuga iki? Nta nshuti imwe. Nababwiye nkitangira. Babwira ko amenyo yegeranye n'amenyo igufwa. Ngaho. Reka nze mbe n'umukuru ntarengaho. Eh. Umuntu uzambonera umuntu uguguna inyama yasamye. Ngongo iki? Umuntu uguguna inyama. Umuntu uzambonera. Umuntu uguguna inyama yasamye. Sinabwe ngo amenyo yegeranye n'amenyo igufwa se mbere kwitangirira. Tugiye gushaka umuntu uguguna igufwa. Oya, uri kubyica. Ehe. Amenyo yegeranye n'amenyo igufwa. Hanyuma umuntu uzambonera umuntu uguguna inyama yasamye. Naramubonye. Okay, wo ngonda mushaka nchaka kumuhawadi. Uguguna inyama yasamye. Yego. Ibyo bihuriye hehe no kuba witwa nta nshuti? Nta nshuti imwe rero. Ehe. Bivuze ngo mu muco wa Kinyarwanda. Kera mudusitirizaza. Twagiraga dusya tukajya mu mijishi. Kandi umujishi ujyamo abantu bane, ngo byumurayizi. None se bakwita nta nshuti? Yego. Imwe byari byongeyeho cyangwa waje kubimenya nyuma? Oya. Bundi yari no friend. No friend se ababyeyi bawe bazi urwo rurimi? Ah. Abo se ni gitara bakopejera. Noneho wakuze mbere yo kuvuka? Ampaye. Njye bangishije inama mbere yo kuvuka. Karabaye. Kuko amazina yanjye. Njye watondaguye. Ni weho wiyise. Narayatondaguye. Gute? Nakoze inshinga. Gute? Noneho naragenze ndabona. Nta nshuti imwe. Nta muntu ujya mu mujisha ari umwe. N'imodoka igira amapine ane. Igira amapine ane. N'amashyiga ni atatu. Ni atatu. Ubwo se umuntu aramutse agize inshuti imwe. Imwe se yaguheka. Idafite moto cyangwa idafite ubushobozi. Ntabwo bishoboka. Mbese abantu bakuru turahekwa. Ego mana. Mbese ziriya mbirasi, izi moto zo mu kanya na twa tugare. Akagari se kahekwa umuntu ufite. Ubwo se inshuti iboneka ari uko dukeneye guhekwa cyangwa twagize ibyago cyangwa. Inshuti ibonera mu byago. Ninde wagusobanuriye se ubundi ibyo bintu? Ngende bahirya y'ejo. Ureba hirya y'ejo. Nyagasani ubwe wenyine n'unkorera ibyo bintu. Ibiki se? Ibyo ndi kukubwira, ibyo mbajije. Bamaje kukwita nta nshuti warakuze. Nubwo wabeshye ngo nta nshuti imwe. Gute wavutse izina? Nitwa no friend one. No friend one. Byongeye nk'umusaza wo mu Burundi umutama. Muki? Umusaza wo mu Burundi bita umutama. Ni wowe? Ni mwene wanyu se? Umusaza ni nge. Wowe se? Umusaza ni nge. Ufite imyaka ingahe se?
ku myaka se ibyo ngibyo nzabireka. Umusaza ni wowe. Umusaza ni iki? Wavutse ryari? Muri ya myaka yigiye imbere. Ngo iki? Noneho ugiye Muri ya myaka kumbera. yigiye imbere. Wavutse mu myaka yigiye imbere? Yigiye imbere. Ingahe se? Ewo, ushaka kumenya amavuko basi? Wavutse, uravuka mu kanya cyangwa waravutse? Naravuze kuko ubu topic ni ukuvuka no kuvuka. Wavutse uvuga Navutse mvuga. cyangwa nturavuka ukaba uri kuvuga Wakada nsige mvuga nidahiye. ngaho harya ubwo Yangu se buyizi yo kuvuga nidahiye. harya ubwo kuvuga idahiye ko najyaga numva abantu babitukana nubwo ntari uwa kera. Bariya abantu rero bavuga ngo kuvuga nidahiye, bariya abantu baba bashaka kugira ngo bagenekereze umuco bawute hirya y'ejo. Hirya y'ejo? Ese ubwo hirya y'ejo ni aha tubanjirije cyangwa ni aho turi kujya? Naho turi kujya. Aha, kuvuga idahiye. Yego. Ko cyari igitutsi wowe ukaba uri kuvuga ngo uri kuvuga idahiye? Hino kugira utagira ngo ngo ni njyewe ubivuze. yeah. Dore niwe ubyivugiye. Byitwa igitutsi ku bantu batazi Ikinyarwanda, ariko umuntu uzi Ikinyarwanda akabisengukirwa neza akumva idahiye icyo bivuze. Idahiye. Ubwo se kuvuga idahiye, ni nkise? uretse gatari kuvuga idahiye ibyo byaturuka ku muntu w'umunyamerwe, Umunyamerwe? basi urya inyama Yego. urazirya Ndazikunda ukunda cyane. izihe? Apfa kuba ari inyama Ah, gusa, basi menya n'igikeri noneho nakirya. aha uri nkanjye. Noneho byaturutse hehe? bivuze iki kuvuga idahiye abantu b'abanyamerwe nkatwe? urugero nkanjye ukunda inyama, icyokezo kiri hariya kiri kumpumurira, na kinyama iri kumpumurira iri ku cyokezo. Na kinyama iri kumpumurira ku cyokezo. Nicyo nashaka kuvuga, ni rya jambo navuga ngo kuvuga idahiye naho bituruka. Bakwita Ni kuvugishwa. ukuvuga ngo uravugishijwe mbese Yego. ubwo nawe ugiye kuvuga ngo niriyihebeba ngo niba wimvugira ibyo navuze ariko ngo niriya bivuze ibaga niba ihebebe. oya iyo niba yihurije hanyuma ariko nkanjye usikunda kuvuga idahiye nashatse kuvuga ko iyo bibaye ngombwa nkabona agatukura basi zikunda kubi, niyo mpamvu nabwiye ngo nyitangira ngo amenye yegeranye n'amenye igufwa. Naregerageje igufwa bita ruseke, se murarizi igufwa ryitwa bita ruseke? Uzi umuhoro ubaho riba hagati, riba mu ivi hafi yaho hepfo gato. Hepfo y'ivi? Iryo gufwa ndumva urizi. Uzi iriya gufwa umushokoro ugubamo? Ukunda inyama Mama koko pe? ukunda inyama none ndumva iki? Niyo mpamvu noneho nta n'ikindi kintu wavuga utavuze inyama? Sha ubuse ndumva ukuri. ntago Vuga bavuga inzoga se? ntago bavuga inyama, bavuga Inzoga. umutsima. Bavuga umutsima koko sha. Njye mvuga idahiye basi kubera mu nyama. Aruko umutsima njye sinakirwa nkuvuga agahunda se nakubajije ngo gahunda se idahiye ni nke, urambwira ngo ubwo ni inyama? ni inyama nyine Abaye ari inkuru se? oya inkuru idahiye inkuru barayiteka se? Inkuru nyine nagize ngo ibyo bintu se ko ba Ngezo mvuga inkuru inoze. ibyo bintu se ko babivuga, iyo nk'umuntu atangiye kuvuga ibintu wenda biterekeranye cyangwa se ari kuvuga ibintu badashaka ko avuga, Yego. bakavuga ati cyangwa ugasanga aravuga ati kavuga idahiye, ashaka mbese kugutuka. ashaka kugutuka cyangwa se wenda barakuvuze noneho ugashaka kuvuga ati barakavuga idahiye wenda. None wowe umbereye mushya ngo ni inyama? Njye ni inyama basi. Dore baraguhamagaye. Nibanyihanganire bagatuma mvuga idahiye. Oya, babwire ko uri gukora inkuru. Reka mbe mbapfuwishije. Umusaza wo mu Burundi wagira ikinyabupfura. Ariko si uri Umurundi? Ndi Umunyarwanda ariko u Rwanda bivuze kwaguka. Kwanda. Kwanda. Impamvu ntashatse guhita mbisize nuko atari iyo topic turiho. Njye ndi Umunyarwanda. Yego. Kandi Umunyarwanda yava hehe? Ku ijambo bita kwanda. Yego. Kwanda ni ukwaguka.
niba ari ukwanguka rero njye ubwo nabimye iki bariya bantu nanze kuvugana nabo bari bankompoje ndetse mpowishe reka mbe mbihoreye nk'umuntu w'umunyarwanda nyine ubu se nimba ndi kurya ivoka ikagwa hasi ubizi neza ko njyewe nidahimita nyirya ngaho ni ivoka urahita uyirya nubwo zinahita ndya ivoka se ko oya ntabwo nshaka kurya ivoka niba banyihanganiye twikomereze uwakubwira ko na n'ubu ntago abantu ntago ndamenya ngo witwa nde egoko tugeze kuri iyo nkuru rero njye nitwa nta nshuti imwe nta nshuti imwe no friend one hanyuma se umaze gukura yego ubundi ngo iki ngo ni nakura bifatika kuko njyewe nshaka ko urumva iyo nta iyo nta mu kinyarwanda ni impakanyi yego nange ndabizi cyane ni impakanyi ivuga nyine ko nta nshuti njye nubwo uri kuvuga ngo nta nshuti imwe ngo witwa nta nshuti komeza dukomeze nawe witwa nta nshuti ariko wavuze imwe ni wowe ubyongeraho njye mbyongeraho ufite zingahe ubu ngubu ukurikije imyaka ufite wumva ufite inshuti zingahe basi umbarire wenda njyewe ubwo urambaye uri uwakangahe ubu se namenye abambanjirije tumenyanye dukuze none se ntabwo dukuze ntabwo tumenye none se ubundi ubucuti ni iki ubucuti bisaba amarangamutima kugira ngo se umenye ko umuntu ari inshuti yawe wabipimisha iki bisaba kumugerageza ubwo twahita tujya muri wa mugani wa ndebe uri hafi yanjye harya byayenze bite nyibutse iyo nkuru nyigusubiremo yego hari umugabo bitaga ndebe ariko yabaga afite inshuti mfashe se eshatura cyangwa ni yari afite inshuti eshatu yego ndumva rwose uri hafi yanjye kundusha ni ukuvuga ngo ndebe ziriya nshuti ze zose arazizeraga yego nta n'umwe atabashaga kwizera iyo yabaga afite ubukwe barabutahaga bose hatavuyemo n'umwe yagira ibyago bakaza bose bakaza akagira ngo ni inshuti ze ariko ndebe noneho yari umuhanga nkanjye yabaga hirya y'ejo yego atarika aba bagabo bagene tukayisangira umwe agatwara itako undi itako undi itako nanjye nkasigarana rimwe ihene tukayigabana tukayikwirwa bano bagabo ni gatiki ariko si uko ko bose bambwiza ukuri ubwo ni ndebe turiho yego tuganisha ku inshuti ukuntu wamenya inshuti yawe cyane rwose ni uburyo bwo kuzigerageza nkawe urugero ubu ngiye ngiye kuguhera nk'ugupfa igitoki ndebe imyitwarire yawe hanyuma nyine ubwo ndebe ngo yabigenje nyine dushaka kumenya nta nshuti kugira ngo umenye nyine ukuntu wamenya inshuti yawe ndebe yaje guhita abajije arabwira ati yahise afata akana ke ntahita akica arangije kukica ahita agahambira mu musambi umusambi murawuzi umusambi ndawuzi umusambi ni ikirago gikeneye abantu badukurikiye bashobora kuba batazi umusambi ariko bazi imikeka basi bagereranye imikeka aha kagakeka gatoya nyine ubu ngubu ubu byabaye ibizungu ni ibizungu abantu bafite imikeka benshi ntabwo bazi umusambi ahita afata agahina ahita akazingiramo ihereye ku nshuti ye ya mbere bitaga mutunamuka yego ati mushuti wanjye ko mbyibutse ati dore rwose ngize ibyago ikibazo kiravutse umuntu araje aje kunyiba ndamushoje mfasha aha tugiye kumushyingura buke twabisoje ubwo ni inshuti ye ya mbere bitaga mutunamuka aha iyo nshuti uzi ukuntu byagenze ahubwo ati mushuti wanjye rwose rero umugore wanjye arwaye inzoka inzoka ibaze umuntu urwaye inzoka ntabwo ndibuboneke urwitwazo rwarabonetse rukimara kuboneka aravuga ati sawa nari bireka njye kureba mugenzi wawe tujye dusangira ya muki amuki murayazi se amuki ni inzoga z'inturire amazoga y'amuki arya bwo amuki inzo inturire se inturire ni ubuki bashyize mu kigage cyangwa ubuki bashyize mu kigage nibyo nturire ubwo bashyize mu rwagwa barwita inkangaza turahari ku bwabo ubwibyo noneho
barangije ahita akurikira kuntu ubwo twakomeje kuri ya nkuru yende yego murangare ntibarangare bagukurikire bagukurikire nyamureka murangare agera ku yindi njuti ya kabiri bitaga Nzamurambaho yego sikona inara na byibaje ati mushuti wanjye rero turingiza ibyago mfasha tugira uti tujye gushyingura uno muntu aranteye ndamwishe ariko abantu twatangiranye twibukiranye ndebe yari umuhanga neza ko atari umuntu yari yishe ndebe yari yishe gahene za kana k'ihene ndebe yaraze ubwenge yari ari kugira ute kugerageza inshuti ze badukurikire neza ndengaho abisoza ese urumva mbasoziriza ariko iyo nshuti niyo yaramutengushye kandi izo nshuti yahereyeho nizo zari zifite ubushobozi yego nshuti ya gatatu si ngombwa izina ryayo ni nayo atizeraga cyane nibyo nibuka cyane yari umuntu unengetse utagaragara nk'udafatika udafatika muramwumva yemwe batubwire niba mu nshuti bafite harimo izo bazi ko zidafatika mu nshuti bafite hari izo batizera neza hari n'izo bumva zidafatika izo basuzugura mbese wa wundi uvuga ati nubwo tuvugana nubwo ari inshuti yanjye kureba nta kintu yamfasha ibyo bintu rero mujye mubigenzura kugira ngo mumenye inshuti zanyu kuko nyine nababwiye ko nitwa nta nshuti imwe noneho ubwo witwa nta nshuti ugateranyaho nta nshuti imwe oya no friend one nta nshuti imwe none yari afite eshatu asanga afite imwe imwe se ninayigereho buretse gato sininayigereho reka nze nkubwire twari tugeze kuri ebyiri se ebyiri izo zose zaramuhakaniye noneho inshuti ya gatatu yenda atizeraga nyine nka za zindi zanyu uri gufata mwitesheje nka zimwe zacu n'izawe n'abadukurikiye barazifite yego cyane izo ngizo barazifite kugira ngo umenye inshuti nyakuri mushuti wanjye kuko ngira nta nshuti imwe nta muntu ujya mu mujisha ari umwe nta mugabo umwe nta nshuti imwe nta wigira nta nshuti imwe niryo zina ryanjye nyakuri ntibizere ko bafite inshuti bafite abari batari bamenye si bamenye izina ryanjye se nta nshuti imwe hanyuma reka dusozereze kuri ndebe ndebe rero inshuti ye kabiri yaramutengushye ati rwose umugore wanjye arikunda ihangane pe yashoboraga kuba namubeshya nawe se umuntu yafite umugore ugejeje igihe cyo kubyara ntubimenye uri inshuti wabwirwa n'iki se ko atari kumubeshya kandi wakweretse ikibazo afite yikure n'umurambo ariko kubw'ibyo we yaravuze ati uke nta kibazo ndihanganye umugore wawe ntabwo aruta ikibazo cyanjye ikibazo cyawe nicyo ku giti cyawe ntabwo kigumanire niba kwica umuntu si bwo no kuba umugore watwite buri icyari kuruta ikindi ni iki wishe umuntu wanafungwa burundu ninjye ufite ikibazo ariko umugore wawe ushaka kubwira undi mugenzi wawe ati mujyanire yewe ahari abagabo niba hadapfa abandi akaba yaramutereranye mu kibazo nk'icyo kuko uri kubivuga gutyo ugize ngo kuko hari abagabo bapfa abandi sinakubwinga amenyo yagiranye niyo amenyo igufwa nta muntu nk'uko niyo mayasamye niba bamutengushye we yaravuze ati izi nshuti zanjye ninziye rwose biranze niba byanze ikintu ngomba gukora reka njye kureba wa wundi nasuzuguraga za nshuti nabaraburaga mbere kugira ngo muzumve nte nahagera yagiye kureba wa wundi bapfunyikira muri gacori murayizi yego akabuni katatu gacori aka litiro eshatu arabyita gacori mu cyaro katatu ahandi nta nubwo bazi ububuni ariko ntabwo babuzi bazi amacupa gusa y'amarikeri sinakubwira ati uyu nguyu se si ujya umbwira ngo nimutize agacuma kanjye katatura reka ariwe njye kureba ndebe noneho akimara kumukoza iyo nkuru mu maguru mashya ewe data we basaba ati nta nubwo wambaye n'ikote heze yambara ipantaro ntabwo yagiye yambaye ikabutura bivuga ngo abo tutizera nibo bazadutabara mpayina data uri kunca mu ijambo uretse gato abo tudakeka yesi yambara ikabutura yewe yari hafi yanjye nk'uku nguku niyambariye ahita yambara ikabutura ahita abyuka agenda yambaye agasengeri arirukanka ati koko uramwishe ndamwishe
ariko twibukiranye ko atari ukwicana ashatse kugenderaho ni ukugerageza inshuti ukareba kugira ngo umenye inshuti yawe iyo ari kugira ngo umenye aho nta nshuti imwe byaturutse kuko ufite imwe ikakubera nka za zindi za mbere wakuzaho ndebera aciye kuri zingahe kuri ebyiri yari ya gatatu iyo ngimeze nkanjye mudategu rutica umugambi ubwo amugezeho bajya mu gikorwa cyo gushyingura yewe wa muntu yishe bageze mu ishyamba ubwo ndihuse ntabwo nshaka kugira ngo mbamarire umwanya bageze mu ishyamba uzi ukuntu byagenze ati jewe umushuti wanjye inshuti zanjye mwese harimo abandyaryaga ba bagenzi bawe mwasangiraga nka bakabyeri nkagira ubuhe